Shyiramo twa tuntu Bruce Melody ajya ashyiramo. We ninde wapfuye ninde? Urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Iyi niyo mpamvu usanze ndimo ndaririmba nka Bruce Melody. Bruce Melody. Subiramo numve. Iriya ndirimbo hari akaririmbo usanze ndi kuririmba. Umutoni nakunze tuzabana. Ufitemo yiki? Yo kuririmba. Yo kuririmba. Ko naje kureba abafite impano yo kurya. Si ni njyewe se. Si impano yanjye ngo bagiye kuyiteza imbere, manage agiye kuza ubu namubonye. Kada. Ubu se byashoboka ra manage ngo namubonye. None se ubu kiwe nanjye ngiye kuzaba ngaragara kuri televiziyo. Yesu we, abantu bajye bandeba muri televiziyo gutya babone ndi kubyina ndimo ndaririmba nanahogoze bimeze neza. Kandepete basange nayirepese nayishwingirije indirimbo imeze neza nayujuje. Uretse kanze nyandike noneho. Ibaze Jimmy zo kuri stage. Yo nabahaye yo abana ndabafiringa ndabakubita imirongo G mukamana wariye swing mukamana ngwino mu gituza G ho ngenda gufite uretse nandike imirongo. Urimo satani. Manage ubu namubonye. Rongora none ubu none njye kujya njya kuri stage nanjye mbahe umuzigo umwe karahabutaka kahava. Ariko ngomba kubikora. Ngomba kubikora. Nangire gute? Kamana sinyijya kuvoma warankunze numva njye nakunzwe mu bituza byawe niho nibera ndasinzira nkagona wowe mutima. Maye kibaye ikigori si yaryohara. Oya. Tuzajya mu ijuru Imana ikubwire ngo iki. Aho nawe ngiye muri gossip. Oya. Ikintu ngiye gukora. Ariko nibyo. Muri uyu muhanzi yagiye kuririmba arabanza agafiringa urukundo, akabanza akirya no ku mukobwa. Akabanza akamwica. Mariya ndagukunda, njye ndagukunda. Majina na Kigali mu Rwanda ni wowe mwe gusa njye nirebera. Ni wowe sezerano Imana yampaye nzakurinda. Oya, ariko ibintu nzakora kuri stage byo noneho birenze akamaro. Birenze kumirwa ni ukuri. Rongora noneho chance cy'ivumbi rizatumuka. Mbonye manager noneho ntabwo bufite. Kabaye. Uretse ahubwo mbe nitegura indirimbo nyandike asange nayisoje. Mpita nyirepeta. Kabaye ubu ngubu. Ni wowe rukundo nihebeye, ni wowe rukundo, ni wowe rubavu. Ndakunda kugeza iteka. Nta bwoba ufite. Uzambara agakanzu. Shyiramo twa tuntu Bruce Melody ajya ashyiramo. Aho ni sawa. We, ninde wapfuye ninde? Urimo satani sha. Ntabwo ari gusa. Icyo navuga. Siko petit. We bambwiye ufite impano yo kuririmba. Wowe. Niwe manager wanjye. Niwe manager wanjye. Icara hano. Mbwire. Niwe manager wanjye. Twagiye dukiza abahanzi benshi ako wowe ndimo ndabona wowe ngo ufite impano numvise. Iyi ni njyewe ufite impano yo kuririmba. Ase nkura mu karitasi uraba yanjye. Iyi niyo mpamvu usanze ndimo ndaririmba nka Bruce Melody. Bruce Melody subiramo numve. Iriya ndirimbo hari akaririmbo usanze ndi kuririmba. Umutoni nakunze tuzabana. Nimugera mu ijuru muzacirwaho urubanza. None no byishwe na nura mu karitasi abwiye ngo hano hari umunsi kuririmba. Iyo ni indirimbo. None se urumva atari byo ndi kuririmba neza? Okay, reka tubireke. Ufite impano y'iki? Yo kuririmba. Yo kuririmba. Ko naje kureba abafite impano yo kurya. Nuko mbonye haje manager w'umugore. Wewe umugore. Urambonamo umugore? Ukumbonamo umugore? Urimo satani sha. None se mu Rwanda bino bintu byo gutwaza inda umugore biracyabaho? Cyangwa abanyagasuzuguro wa muginga. Nje ngo ntwaje ngo umugore. None se ko mbona nyine uri guhaka? Ndaguhaka. Nta kintu nta. Oya none se niho manager nyine bari bambwiye ngo nguze ngo nkurikirane. Urimo satani sha. Nze ngukurikirane. Kuri iyo mpano yawe. Ngo nkurikirane. Uzi guhogoza gutyo. Ngewe. Buriya n'indirimbo nayanditse niyo mpamvu ndi kugira ngo niba uri umuhanzi ashaka yo kuririmba indirimbo igendane na beat igiye kugucurira. Beat igiye kuncurira? Uzambara agakanzu. Dore ko wambaye ipantaro kuko ugomba kurya ibintu bifata mu nda kuko iyi ndira tepese. Wajya wari warya ubugari burimo umunyu.